Yesu ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza ijambo ry'imana ukomeze kuriguriza mu mutima wawe ntabwo uryishyiramo ahubwo turarisoma tukariryigaho tukaritekerezaho rikaba no kugurira mu mitima yacu kandi tukagenda duhabwa imbaraga zo gukurikiza ibyanditsemo ikindi tugatubwa igitekerezo cya kirisito muri twebwe imyaga y'isi ntiduhungabanya tukaba turi abantu batekaniye mu mwami bazi ko imana yacu igenga byose ntabwo ibyo bintu umuntu abyigira ntabwo umuntu abitiza undi ntabwo umuntu abyiga ahubwo ko ijambo ry'imana rigurira muri twebwe mwene ubwo buzima umunsi ku wundi turimo turasoma mu gitabo cy'ibyo ku ngoma cya kabiri tugeze ku gice cyaho cya makumyabiri reka dufatanye gusoma kuva ku murongo wa mbere ngo hanyuma y'ibyo abamo wabo n'abamoni hamwe n'abamewunimu batera yehoshafati bajya kumurwanya maze haza abantu babwira yehoshafati bati haje ingabo nyinshi ziguteye ziturutse isiriya hakurya inyanja kandi dore bageze ihasa sonitamari ariho enigedi yehoshafati aratinya yihata gushaka uwiteka ategeka abayuda bose kwiyiriza ubusa abayuda bose baraterana basabe uwiteka kubatabara baturuka mu midugudu y'ubuyuda yose bazanwe no gushaka uwiteka mu isi ibi ngibi bizabaho yabasha fatima yubaha imana amaze iminsi azenguruka igihugu cyose abatoza kubaho witeka ariko intambara ziravutse kuko nawe wowe zijya zivuka ntabwo intambara buri gihe zivuka ari uko twakoze ibibi ari uko twagiye kure y'uwiteka hari intambara zivuka gusa kuko hano ni ku isi Intambara zisavuka ikintu kineje ariko ahangaha iyo n’ubwo ubwo yatinyuze ntambara ariko yasubiye gushaka uwitekana n’umwete n'umutima we wose kandi ntabwo yari amasegeshe amata akiranguye kuko iyo ushafatiraho undi yarasanga wari umwamusenga ari umwama ufite imana umwanya ibyo bintu nawe niko bikwiriye kubaka ubuzima bwawe ntusenge gusa nuko ikibazo cyavutse hanyuma amahoro naza ugatekanda wongere usezere ku witeka ntimwongere kugira aho nkurira ngo abayuda bose baraterana ngo basabe ku batabara baturuka mu midugudu y'ubuyuda yose bazanywe no gushaka uwiteka bose baje gusenga yewe shafatahagarara mu iterano ry'abayuda nabi yarusarimu yari mu nzu y'uwiteka imbere y'urugo rushya arasenga ati uwiteka amana yabashyweho ko bacu ese si we mana yo mu ijoro kandi si wo wategeka abambi bose b'abanyamahanga mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga bituma ntawagutanga imbere mana yacu si wowe wirukanya abaturage bari muri iki gihugu imbere y'ubwoko bwawe bw'abisaheli ukagira urubyaro rw'inshuti yawe abrahamu ngo ukibe icyabo iteka ryose maze bakakibamo kandi bakaba bubakiyemo izina ryawe buturo bagasenga bati nugerwaho n'ibyago ari inkota cyangwa igihano cyangwa mugiga ndetse n'inzara tuzajya duhagarara imbere y'iyi nzu n'imbere yawe kuko izina ryawe riri muri iyi nzu tugutambire kuko tuzaba tubabaye nawe uzumva utabare biranejeje uburyo asengera mu ijambo ry'imana dukunda kuvuga imbuga isanzwe ngo nukubitse uwiteka amasezerano mu by'ukuri uwiteka ntabwo ari uko yibagirwa ahubwo biradufasha twebwe gusengera mu by'uwiteka yavuze mu by'uwiteka yavuganye natwe ikindi bituma imitima yacu itekana wibuka neza ko ari aricyo witeka yavuganye nawe ko aricyo wasomye mu ijambo ry'imana imana ivuga kandi ihagazeho ukagisengeramo iryo sengero rihembura umutima wacu kandi rituma tumenya n'uburenganzira bwacu umuntu uza gusaba azi uburenganzira bwe n'umuntu uza gusaba abivangavanga ataza ahera ntabwo abo bantu bahabwa kimwe azi ibyavuzwe kuri iki gihugu cye azi ibyavuzwe kuri ubu bwoko azi uko igihugu bagihawe azi ko ari imana yakibahaye yewe n'iyi mana yarayize n'iyo umuntu wakwita imbere y'imigambi yawe biragaragara mu isengesho rye ko azi imana arimo abwira arakomeje mu isengesho reka duke ku mirongo cumi na kabiri ngo mana yacu ntiwakwemera kubahana nta mbaraga twe dufite zarwanya izo ngabo nyinshi ziduteye kandi tubuze uko twagira ariko niwe duhanze amaso nuko uko bose bahagarariye imbere y'uwiteka bari kumwe n'abana babo batoya n'abagore babo n'abana babo bakuru maze umwuka w'iteka aza kuri haziyeri mwene Zekariya, mwene benaya mwene yeyeri mwene mataniya w'umurewi wo muri bene azafu aho yari ari hagati mu iteraniro aravuga ati ni mwumve yemwe bayuda mwese namwe abaturage biyarusaremo nawe mwamiye ubushafati uko ni kuwitekavuze mwitinya kandi ni mwe gukurwa umutima n’izo ngabo nyinshi kuko urugamba atari urwanyu ahubwo ni urw'imana twakwigira ibintu byinshi kuri iri senyesho ry'umwamiye ubushafati ariko bimwe mu bintu binejeje ni ukutibona ubundi umwami ni umuntu ufite imbaraga ni umuntu ufite igitinyiro nubwo ikindi gihugu cyaba kimuteye ariko hari ukuntu bitamwambuye imbaraga n'igitinyo ntibngo wasangamo ariko kwemera guca bugufi bingana gutya akabwira uwiteka ngo nta mbaraga dufite zarwanya izo ngabo ariko wowe witeka we urazifite wowe ufite imbaraga nyinshi kandi niwe duhanze amaso ni uguca bugufi ku mu mutima kandi ibyo bintu binezeza umutima witeka ndetse byerekana ko tutiringiye amaboko yacu n'imbaraga zacu ahubwo twiriningiye uwiteka ikindi kintu kinejeje yari amasengesho y'urwego rw'igihugu n'abagore n'abana n'abantu bose n'abatoya icyaduha ibihe nk'ibi ngibi si uzwi ibyo bihe byaturuka kuri wowe isi uziko byatangirira muri wowe ugize ishyaka ryinshi cyo gushaka uwiteka umuriro w'imana ukaka mu mutima wawe imbaraga z'imana zikakumanukira ushobora kuzana mu byutsi aho uri kuko isi utabuzana no mu gihugu cyose cyangwa mu ishyanga ryose imana idukorere mwene ibyo bintu hanyuma umwuka w'uwiteka n'uwundi watinda avugira muri uyu mukozi w'imana abamara ubwoba ahavuga ati “Mwitinya iyi nyaka mwe gukurwa umutima n’izo ngabo nyinshi kuko urugamba atari urwanyu, ahubwo n'uwiteka ibintu iteka biranezeza Uwiteka iri mu ruhande rwacu ibiturwanya si twe biba birwanya biba bije kurwanya umuntu umuntu atabasha kurwanya biba bije kurwanya umunyamaboko urutabande biba bije kurwanya utegeka isi nijoro uyobora byose wowe igumire mu ruhande rw'uwiteka ubundi wicecikire ku murongo wa cumi na gatandatu agiye kubabwira uko bizagenda ejo muzamanuke mubatere dore barazamuka ahaterera hajya is, isize muzabasanga aho ikibaya gihere mu butayu butabera bw'iyeruweri muri iyo ntambara ntimuzagomba kurwana muzahagarara mwireme inteko gusa mwirebera agakiza uwiteka azabaha yemwe bayuda na abiyerusarama mwitinya kandi mwe kwiheba ejo muzabatere kuko uwiteka ari kumwe n'ame maze ushafati yubika amaso hasi abayuda bose na n'abiyerusarama bikubita hasi mbere y'uwiteka baramuramye abarewe muri bene ko hasi nabo mu bakora bahagurutswa no guhimbaza uwiteka imana ya yese nijwi rirenga cyane uwiteka basazanyije ko azabarwanirira kandi ko batazarrinda kurwana cyane ku rugamba ari urwi ibi bintu bijya bibaho mu buzima bwacu intambara wenda y'amagambo yo gusubizanya yo guhangana uwiteka agasanga bamwebakabwa ati ntukeneye guhangana nabari abantu bari, ntukeneye gusubizanya iturizi ariko harigihe nanone ijambo turikura nko muri kontekst tukarikoresha mu buryo butari bwo aho dusabwa gukora inshingano runaka aho dusabwa gukora inshingano runaka umuntu akaba atazikora avuga ngo witeka rero mbibona ituze iyo witeka tuvuge ngo dutuze ntabwo aba avuze ko tudakora inshingano ko tudakora ibyo dusabwa gukora dukora ibyo dusabwa gukora ariko mwituze niyinshi tuzi ku ari kumwe natwe kandi azakorana natwe kandi azaturwanirira

gico abamoni n'abamowabu nabo ku misozi ya seyire bari bateye ubuyuda baraneshwa ikintu e gitangaje batangiye guhimbaza bataratsinda batangiye kuramya imana n'ahari imbere bikubise imbere y'uwiteka n'ubwo bose bwikubita imbere y'uwiteka buramuramya batarabona insinga iyo umuntu yizeye uwiteka ashima akaramya atarabona icyo arimo asaba kuko aba neza imana bagendana aba amaze kubona ubwizerwe bwayo abona ubutabazi bwayo azi neza amaboko yayo atajya ananirwa bihe bigatura mu mutima we bahimbaje bavuza amakondera baranezerwa kandi urugamba rutaraba ubumenyi ngo ese kuko byatubwiye ko niko bigenze ese ko turatsinze ariko bakivuza amakondera bagihimbaza bakiramya uwiteka ngo ayohereza abo gucigisha aba bagabo bari babateye bo ubwabo basubiranyemo baricana ntabwo bigeze barwana n’abayuda n'abayudabobwabo basubiranyemo baricana basubira kuri ya misozi baturutseho babatera bo ubwabo baricana baramarana hanyuma ku murongo wa makumyabiri na kane hanyuma abayudabageze ku munara w'abarinzi bo mu butayu basanga ingabo zose zabaye imirambo imirambuirambariye hasi ari nta n'umwe wacitse ku icumu maze gushafate n'ingabo ze bagiye kubaryaga intumbi bazisangana iby'ubutunzi bwinshi n'ibyumurimbo n'ibyigiciro cinshi bicuje ubwabo byari byinshi cyane bituma batabasha kubimara bamaa bakin, iminsi itatu bnya imiyago kuko yari myinshi abayuda nabiyerusalemu bahera ko basubirayo ko bangana yehoshafati bagiye imbere basura yesalem banezerewe kukowiteka ybahaye kwishima hejuru y'ababisha babo igitingiro e, c'imana ms bumva kuwiteka yarwanyije ababisha nabisirayeli iyo dusomye inkuru nk'izi ngizi reka se kubera inkuru gusa ngo wumve ni inkuru yashafatira arwanyi ni ibintu bya kera byo mu mateka uya icyo tuba dukura muri vomo ngo ese imana yatsindiye abantu muri ubu buryo njyewe yananirwa ku imana ifite inzira ibihumbi n'ibihumbagiza itabariramwo abantu bo ubwabo ntibarwanyemo ingabo zabateranye ni iz'ubwabo zasubiranyemo abandi bagiye kureba basanga abantu bose babaye imirambuye siyo mana itabura uko igira yabura uko igira igeze iwawe n'iy'iwanjye yabura uko igira igeze ku buzima bwacu bijye bikuremamo kongera kwiringira imana y'inyamaboko Imana ishobora byose ikindi kintu gitangaje imana nk'igihe urahidukurira uba utabazi

numvise ntahasimbuka ngo hanyuma yibyo ihohoshafati umwami w'abayuda yiyungana haziya umwami w'abisirahiri wagiraga ingeso mbi cyane ko umutima w'umuntu utinda kwiga uyu mugabo ihohoshafati yubaha imana imana yakomeje imuburiro irimo kwiyuzuza n'abantu badakwiriye abonye ubutsinzi buvuye mu maboko yiwitega ariko arongera akundana cyangwa acudika n'umuntu ufite ingeso mbi cyane niba icyo imana yakubujije bihora bigaruka ukongera ukabisubiramo kugira ngo ufate akanya urebe ubuzima bwawe ibintu bibuza abantu gukomeza urugendo rwagakiza ibintu bigusha abantu mu byaha ibintu bigusha abakomeye ibintu bigusha aboroheje ibintu bigusha abagore ibintu bigusha abagabo ibintu bigusha abasore n'inkumi birasa mu binyejana byose biratangaje kuba twakumva twaraburiwe tukongera tukagwa muri ba mutego twari twaraburiwe bisa nko kubura ubwenge ariko umwanzi azi intege nke zamuka aza ahantu aca ariko wemereye kirisito umuryango wafungika ukabuntuhora wigira imbere umubano mwiza wawe n'umwami mwani gumugisha mwani kugire neza ikubwirize imbaraga ugiye munsi mwiza.